Yes, yes, reka mfate umwanya nongere nshimire abakunzi ba Rwanda Updates aho muri iyo mico bitandukanye byinshi yose nkaba nongere rero kubasuhuza cyane by'umwihariko rero nshimire abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, Bubiligi ndetse abanyarwanda n'abarundi by'umwihariko abantu mukomeje kutwereka ko rero mudukurikira gatanu kuri gatanu. Ngira ngo ikingaruye hano live YouTube na kindi ni inkuru rwose numva ngomba kubagezaho, ni inkuru kuva ku munsi w'ejo yiriwe rero icicikana hirya no hino ndetse ituma abantu bamwe bacika urundogoro, ituma abantu benshi baca imigani iteye isoni, ituma abantu benshi bavuga amagambo menshi atandukanye. Kuri uno munsi nari nzi ko nta kibazo gihari, gusa kuri uno munsi nibwo byafashe indi ntera ndetse amaradi yamwe namwe akaba yahagaritse gukina ibihangano by'umugore Aline Gahongayire. Aline Gahongayire rero rwose uherutse gutanga ubuhamya, navuga ko bwari ubuhamya bwo kwigaragaza uwari we, kwivuga ibigwi, kwigamba ko ari mwiza cyane nkuko yakomeje bivuga, kwigamba n'ibindi by'imitungo n'ibindi byinshi afite, mbega bwari ubuhamya bwo kugaragaza ko ari umuntu ukomeye yirata yishyira hejuru byinshi bitandukanye. Ndetse rero ubwo buhamya bwe rero akaba yaraje gukocora ijambo avuga ko rero ngo ibitangazamakuru byose byo mu Rwanda ndetse n'amaradiyo yo mu Rwanda ngo byose biciriritse bitari ku rwego rwe ndetse ubu ngubu bidasubirwaho rwose, amakuru angiro bikaba bivugwa ko aya maradiyo atandukanye yise ko aciriritse bidasubirwaho, akaba rero yahagaritse gukina ibihangano bye ndetse n'imigano myinshi myinshi iri kugenda icibwa n'abantu batandukanye bati ngo nguvura ngo imbwa maso, nguvura imbwa maso ngo bwacya ikayagukanurira rero ngo baramuzamuye. Ngira ngo murabizi ko amaradiyo ni ibitangazamakuru nibyo bizamura umuntu by'umwihariko nk'aba ngaba baba bafite ibihangano bitandukanye, bafite impano zitandukanye udahuye n'amateleviziyo n'ibinyamakuru ndetse n'amaradiyo. Ndahamye neza ko nta wazakumenya nta n'uwazamenya izo mpano zawe zitandukanye ubufite. Uno mugore rero rwose akaba we avuga ko ngo kuri ubu ngubu ahageze atakiri ku rwego rwo rwitangazamakuru ryo mu Rwanda ndetse n'ibinyamakuru byo mu Rwanda. Ibyo byose rero akaba yarabivuze atanga n'ingero, avuga ko rero nguwe ari ku rwego rw'ibitangazamakuru ndetse n'amaradiyo yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Anatanga urugero rwose ngo ko akwiye kuba yavugana na Voice of America ngo naho ngo turadiyo nk'Isango Star, ngira ngo Isango Star murayizi, Isango Star rero ngo utwo ngutwo ni turadiyo duciriritse. Ubu byo rero akaba yarabivuze rero mu buhamya burebure rwose bufata amasaha n'amasaha, ariko turaza kugenda tunyuramo muri makeya ese byagenze gute, byari byifashe gute. Ni hano kuri Rwanda Update rero byose ngiye kwangira bikugezaho gatanu kuri gatanu. Busanzwe rero Aline Gahongayire akaba ari umuhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza, ndetse rero benshi batandukanye bakaba baragiye bamumenya cyane cyane muri filime yakinnye hano mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Ikigeragezo cy'ubuzima, ndetse yakunzwe n'abatari bakeya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu buhamya rero aherutse gutanga rwose akaba yaravuze ko ngo yagiye azamuka ngo atitaye ku magambo y'abantu, ndetse avuga n'uburyo atakiri ku rwego rw'itangazamakuru ndetse n'amaradiyo ya hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aline Gahongayire rero akaba yaratanze buno buhamya ku itariki 19 Mata 2019 rero mu gikorwa cyiswe Because There Is a Hope. Kino gikorwa kikaba cyateguwe na PRS Corner Organization, ndetse kikaba cyari kiyobowe na Mireye Igihozo uno mukobwa woze no muri Miss Rwanda umwaka 2019. Ubuhamya rero yatanze n'umukobwa Aline Gahongayire ndetse ukunzwe n'abatari bakeya hano mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse afite n'indirimbo ikunzwe cyane rwose, ndahamya neza ko ikunzwe cyane na yindi ikaba yitwa ngo Ndanyuzwe. Akaba rero yaratangiye ashimira Imana ndetse akomeza ku buhamya bwe bwavugaga ku buzima bwe rwose, n'ubuhamya bwagaragaza ko ari umuntu ukomeye cyane. Nge nanamutinya, hari byinshi yavuze ntarinzi. Akaba yaravuze ko rero ngo yahoze yifuza ngo kuba ngo izahabu, ngo ikaba ariyo mpamvu ngo yanyuze ngo mu muriro. Akaba rero yaravuze ko ngo ashimira Imana cyane ngo ibintu byose byagiye ngo bimungo ku bintu byose byagiye bimubaho ngo mu buzima bwe, ndetse anashimangira ko ngo ubu ngubu afite ama contract menshi ngo bidaturutse ngo kuba ari umukobwa wa majyambere ngo umwe mu bagabo ngo bazwi mu Rwanda ndetse batunze amafaranga menshi. Akaba yaragize ati rero ati navutse papa wanjye ari miliyoneri ngo agura indege ngo ndetse ngo tukajya Burayi ngo ko tubishaka ngo nyuma ya genocide rero ngo nza kwisanga ngo twara abana benshi ngo nsigaranye na mama gusa ngo ndetse mama ngo akajya ndeba ngo akambonamo igisebe ngo afite ibikomere byinshi ngo arafite ibikomere bya papa ngo arafite ibikomere bya papa ngo afite ibikomere bya genocide ngo njyewe ngo ndi igisebe kuri we. Ngo noneho rero ngo nabandi bakavuga bati ngo dore cyana ngo cy'umugore ngo ariko ngo ubu ngubu ngo icyana cy'umugore cyahindutse ngo umustari
ngira ngo murabyumva rwose ngo ngungu icyana cy'umugore ngo cyahindutse icyamamare arine rwose arine gahongayire akaba akomeza avuga ko ngo busanzwe ngo akunda indabyo cyane ngo kuko rero ngo yajyaga ngo azikoresha imyenda ye ngo yacitse nimba ubwo no imyenda barayisana barayidoda yajyaga rero ngo azikoresha ingongo imyenda ye ngo yacitse ngakayidodero ngo biza gutuma ngo ahindukamo ngo umudesigner ngo ukomeye cyane rwose ngo ubu ngubu Aline Gahongayire ni umudesigner ukomeye cyane Aline Gahongayire rero Aline Gahongayire akaba yaravuze uburyo rero ngo uburyo rwose ubuzima bwe bwose uko bwakabaye uburyo rwose ngo ubuzima bwe bukomeye yabunyuzemo ndetse ngo n'uburyo yagiye aho batoranyiriza abakinnyi bazakina ikigeragezo cy'ubuzima ngo aherekejwe n'abantu benshi cyane benshi ngo ariko ngo bikaza kurangira ngo ariwe mukinnyi w'imena utoranyijwe nimba Aline Gahongayire yarize mu bihe bigo bikomeye rwose ku buryo ariwe mukinnyi w'imena yumva ko ako byarabaye atari n'amahirwe cyangwa se ari nibindi akumva ko we ngo mu bantu amagana n'amagana bari aho ngaho ngo niwe mukinnyi w'imena wari urimo ndetse akaba yarageze ubwo rero ngo agaruka kubijyanye n'umuryango we ndetse avuga kubijyanye n'urugo rwe rwose ruherutse gusenyuka n'ubukwe bwe ngo yagize ngo ubukwe bwiza bwose ngo bw'akataraboneka ngo ubukwe bw'agatangaza yakoze rero n'uburyo ngo yapfushije umwana we w'imfura abantu bakamuvuga ndetse agaruka no kuba Kristo no kuba rukuri bagenzi be rero ngo nabo baramuvuze ndetse rero nitangaza makuru ridasigaye ngo naryo ryaramuvuze uno mugore Aline Gahongayire ashimangira ko rero ngo abamuvuze bose twabavuze waragura abarokore ari ibitangazamakuru ari abantu benshi batandukanye abamuvuze bose rero ngo bahisemo kuba abagaragube ubu ngubu rwose ngo ubuna abagaragube ndetse ngo rero ngo Yesu yamubwiye ko ngo ibintu bizamufasha ngo ari ukubabarira kwibagirwa ndetse no gukomeza ubuzima bwe uko rero ngo abantu bakomeje kumuvuga ngo yageze ngo ubwo asaba Imana ngo kumuzamurika mujyana muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Aline Gahongayire akaba yarabashije abari bamukurikiye arabaza ati se ati mwa bantu mwe ibyo byose byabaye ubwo yavugaga buno buhamya akaba yarabaje ati se mubona ntari mwiza ati sindi mwiza Yes yabazaga abantu ati sindi mwiza ati muvugisha ukuri ati mubona nari mwiza ati nubwo rero akababwira ati rero nubwo mutabivuga ati I know that I'm beautiful ati ndabizi rwose ko ndi mwiza ati nubwo mwebwe mutabimbwira ati ariko ngiye wenda bizi ko ndi mwiza cyane ati rwose ati ndabizi ko nge ndi mwiza cyane ati nubwo mutabivuga ibi rero byose ngo yabivugaga ngashaka ngashaka kugaragaza ngo uburyo ngo ari mwiza ngo ibyo byose rero ngo uburyo ari mwiza ngo ingwe yirebye mu ndererwamo rero rwose ngo ngabona ari mwiza rero ngo bikamuhanga icyizere ngo cyiza ngo cyahazaza ngo kandi rero ngo ibyo byose ngo kabifashwamo ngo no kuba ari umuyobozi w'ubuzima bwe rero ngo ibyo abantu bavuga byose ngo ni ugutereraho ngaho ngo ni mwiza cyane ngo babyemera batabyemera ngo they must know that she is beautiful nkuko akomeza agenda abitangaza ndetse rero Aline Gahongayire akaba yaragize ati kubera ko rero ati nabashije kwigenzura mu buzima ati byo abantu bagenda bamvuga rero ati ni bla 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 ati rero nta muntu rero ushobora kumanurira ati njyewe ku giti cyanjye nabyihanurira ati last Friday ati nagiye ahantu baramanurira ngo Imana igiye kuma umugabo w'umusaza ndaje ngo ndavuga ni Imana izamwitwarire ati rero ngo ati ngimana nginyeretse ngo umugabo w'umusaza ngo imyaka 60 ni uwo nguwo ati Imana imutembereze ati muzi impamvu ibyo byose nabivuze ati muzi the reason why ati hari umubogari negereje rwose ati after all I've been through ati hari umubogari negereje rwose ati hari umuntu ufite ijambo ati hari umubogari ukomeye cyane rero negereje ati hari umuntu tuzajya tuzana hano ati mwambona mukavuga ati mwamubonye husband wa Aline Gahongayire ngirango rwose muramwumva n'umugore rwose murumva ko future ye rwose nayo yayirase ngirango kuba muzi rero no kuba mukurikira gatanu kuri gatanu muzajya muba mumubaza ibyo bibazo muzajya mwimubaza rwose nkuko akomeza agenda bitangaza ndetse rero ahangaha ari naho hantu rwose nshaka ngiye ngo twivugire nibyo bintu byababaje by'umwihariko ibitangaza makuru ndetse n'amaradio hano mu gihugu cy'u Rwanda ahangaha tugeze rwose ahangaha rero ubita Aline Gahongayire akaba ari naho yahise akomereza rero avuga ku buryo ngo atari ku rwego rw'itangazamakuru ryo mu Rwanda avuga ko rero ngo ibibazo by'isenyuka ry'urugo rwe n'ibijyanye rero no kongera kurongorwa ndetse no gukenera umugabo ngo yifuzaga ko we ngo yayibazwa na Voice of America ndetse ngo nako byaje kugenda akaba yaragize ati rero ati hanyuma bakambaza ngo nyuma ngo yingo
ngo nyuma ngo nyuma yisenyuka ngo ry'urugo rwawe nguzongera urongorwe nguzongera ngurongorwe ngo ngiye ngo nzongera ngo ndongorwe arangiye ro yahise asaba abari aho ngaho arabasaba ngo byibura bamuhe umunota umwe ngo agire icyo avuga maje kwa ku munota umwe akaravuza ati yarabashije abari aho ngaho ati gute ngiye narongorwa ati ibi byose nagombaga kubibona ati nagombaga kubibazwa n'abantu turi ku rwego rumwe ngo niyo mpamvu nahisemo amagara rero uwo bita twitwa Desire ukora kuri Voice of America ati ngiyewe na ati ati nahisemo amagara ati kuko ngiyewe rero nari kubivuga muri radio zo muri Leta Zunze Ubumwe za America ngo kuko ngiye nago nari kubivuga ati ku maradio hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo kuko rero ngo nifuzaga ko ngabantu bazajya bumva ko ngo Voice of America ngariyo yabimbajije ngari nayo yabitangaje ngo namwe nimwumve nga ku gaciro ngo n'icyubahiro cyo kumva ngo ibi bintu bye ngo ibibazo byawe ufite personal problem ngo zawe ngo byabajijwe ngo byaciye kuri ngo kuri Voice of America ngo byabajijwe n'amanyamakuru kuri Voice of America ngo namwe nimwumve iryo shema ngo namwe nimwumve icyo cyubahiro cyo kumva wavuzwe n'amaradio muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ati muzi impamvu y'ibyo byose ngo I was there Washington DC ngo nari mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Washington DC ati rero ngo ati nabwo nari ndi hano ngo mu mujyi wa Kigali ngo mbibazwe ngo n'uturadio twa fake ngo ngingisango star ngo ni ngo nibiki byose ati rero ngo niyo mpamvu ngo nujya kumbaza ngo tugomba kuba turi ku rwego rumwe ngo nuzashake kumbaza ibintu byose ngo ubone uri kavaga ngo ubone uri incagraph yaho ngaho ngo ugomba kubanza ukamenya ko turi ku rwego rumwe ndetse uno mukobwa rwose akaba yarashekeje abari aho ngaho rero yashekeje rwose abari aho ngaho kuko yabajije uwitwa twagira yari aho ngaho yari yicaye rwose aho ngaho aramubaza ati umva nkubaze ati umuntu ati nge umuntu twaba tutaganira atakabambaziki ati ngiye ngiye umuntu tutaganira atagashaka kumbaza ibintu byinshi ati mba numva nge namusubiza ngo jya kureba Desian meza Tom and Jerry ndetse rero uno mukobwa rwose ni byinshi yavuze yakomeje rero avuga kuri ngo bamuvuze bose ngo nungu nabangiye bavuga ibiki ngo byahe na hehe ngo bihoye ubusa ngo kuko ubu ngubwo ni umustari ngo ni umuntu wo ku rwego rwo hejuru ngo ni umuntu wagafashe ngo ni umuntu rero ngo utagikeneye ngo ibitangaza makuru n'amaradio hano mu Rwanda ngo ni umuntu ubumazeyo ngo rero ngo ngibintu ngo by'uburadio ngo n'ubukingo n'ubuntu bwo butangaza bakuru bwa fake ngo bumushire hasi ngo n'umuriro ngo wigejeje yo ngo namuntu ubimufashije mu ngaye nguko rero ibyuzuye mu buhamya rwose ni munyumvire nimba ubwo ngubwo ari ubuhamya nimba ari ukwiyemera nimba ari iki sinzi ukuntu mu byita mugenda muduhereza ibitekerezo byanyu rwose byose mbibagejeho gatanu kuri gatanu ndetse ngerageje kugenda mbivunagura harimo n'ibindi rwose biteye n'isoni ngibyo rwose ibyo by'umugore ari negahonga yire wamaje ugafata mugenda muduhereza ibitekerezo byanyu bitandukanye ese koko birakwiye niyo rwose waba waragezeyo birakwiye ko ababigufashijemo ngira ngo murabizi neza ko mu byukuri abantu bafite ibihangano abantu bafite impano zitandukanye utabonye amaradio amateleviziyo ndetse n'ibinyamakuru bitandukanye ngo bikuvuge bimenyekanishe ibikorwa byawe ndahamya neza ko n'ibyo byose waba ubizi wabyigumanira na muntu wabimenya rero kuba ibi byose yarabikoze sinzi ukuntu mwebwe mu byakiye muragenda muduhereza ibitekerezo byanyu ari nako mukora like mukora subscribe ku makuru menshi atandukanye ngira ngo murabizi ko ari Rwanda update tubagezaho ama update menshi nkuru nk'izingizi ubutasanga handi rero mukomeze mugire byiza turabakunda cyane kandi tubifuriza weekend nziza mukomeze mwenjoying rero ari nako rero muduhereza ibitekerezo kuri uno mugore rwose ari negahongayire wakojeje isoni amaradio yo mu Rwanda ndetse akayereka ko atakiri ku rwego rwe mukomeze mugire ibihe byiza turabakunda cyane kandi Imana igikomeza ibahe umugisha.